Muraho neza abakunzi ba Legacy Talks, uyu munsi turabagezaho inkuru ndende yimbitse kandi yuzuyemo amarangamutima, inkuru y'urukundo rwa France Mpundu ndetse na Mokhtar wo muri Nigeria. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana. Iyi si inkuru isanzwe, ni inkuru y'urukundo rwatangiye imbere ya kamera, rukagera kure, rukanyura mu byishimo ndetse no mu bibazo, no mu bintu byatunguye abantu benshi. France Mpundu ndetse na Mokhtar bahuriye mu kiganiro cy'amarushanwa akunze gutegurwa na France 24 cyitwa Secret Story. Buri wese yari afite intego yo gutsinda ndetse no kwigaragaza. Mu ntangiriro aba bombi ntibari couple, ahubwo bari abantu babiri bahuriye mu rugendo rumwe, buri wese atekereza ku nzozi ze gusa. Ariko uko iminsi yagiye igenda ishira, hari ibintu bitandukanye byagiye bigaragara ko baba bari mu rukundo. Ikindi kandi buri wese yari afite abafana. Abafana b'aba bombi batangiye kubibona cyane ko bahoranaga bari kumwe. Ibiganiro by'aba bombi byari byihariye, basabana vuba, bagira urwenya rudasanzwe hagati yabo. Ikindi kandi abandi bari bari kumwe nabo batangiye kubibona imbere ya za kamera ndetse n'uburyo bitwara. Mokhtar niwe watangiye kugaragaza ko hari ikintu kirenze ubushuti. Yatangiraga kumwitaho mu buryo bwihariye, akamuherekeza, akamubaza uko ameze ndetse akamushyigikira mu bihe bikomeye. France Mpundu nawe ntiyigeze abyirengagiza, nubwo atari yihutira kubyerekana, amarangamutima ye yatangiye kugaragara. Abantu batangiye kuvuga bati: "Aba bantu ntibari gusiga ari inshuti gusa." Ikindi nanone, uko amarushanwa yagendaga akomeza, urukundo rwabo narwo rwagendaga rukura. Ibi kandi byatumye batangira kumarana igihe kinini, kuganira ku buzima bwabo bw'ahazaza ndetse no gusangira inzozi zabo. Ikindi kandi abarebaga icyo kiganiro batangiye kubashyigikira cyane. Ikindi nanone mu marushanwa habaho ibintu bikomeye, stress, amarushanwa ndetse n'igitutu. Aha niho urukundo rwabo rwagaragariye cyane kurushaho. Iyo umwe yabaga afite ikibazo, undi yabaga nawe ahari. Iyo umwe yariraga, undi yaramuhumurizaga. Aba bombi baje gukomeza urukundo rwabo ndetse rurakomera cyane. Haje kugera igihe kitazibagirana, Mokhtar yafashe icyemezo gikomeye. Afashe impeta, arapfukama, amwambika impeta imbere ya kamera ndetse n'abari bitabiriye ayo marushanwa. Icyo gihe abantu bararize, abandi barishima cyane, abandi baratungurwa. Usibye ko hari harimo n'abatarabyishimiye. Nyuma y'aya marushanwa ya Secret Story, ikibazo gikomeye cyari: ese uru rukundo ruzakomeza mu buzima busanzwe cyangwa byari ugutwika cyangwa byari show kwerekana gusa? Mokhtar yasuye France mu Rwanda, yahuye n'umuryango we ndetse imyiteguro y'ubukwe iri hafi irarimbanyije. Ikindi kandi aba bombi ntabwo ari iby'amarushanwa gusa cyangwa kwiyerekana, kuko nyuma yaho batangiye gukora ingendo hamwe no kwishimira ubuzima. Ku mbuga nkoranyambaga bagaragara bishimye cyane, aho Mokhtar akunda gupostinga France amwandikaho amagambo meza cyane. Ikindi kandi Mokhtar agaragara nk'aho ari mu rukundo cyane kurusha France Mpundu, cyane ko ahora amupostinga ku ma social media ye ntacyo yitayeho. Nk'uko twabivuze haruguru, nyuma yo gusohoka muri iryo rushanwa, France Mpundu ndetse na Mokhtar ntibahise batandukana nk'uko abantu benshi babitekerezaga, ahubwo bahisemo gutangira ubuzima bushya nk'abakundana by'ukuri. Aba bombi batangiye kujya basohokana kenshi, kujya mu maresitora, gusura ahantu nyaburanga ndetse no kugira ibihe byihariye kure y'igitutu cy'abantu. Ibi bihe kandi byabafashaga kumenyana kurushaho no gukomeza kubaka urukundo rwabo. Hari amafoto n'amashusho byagiye bisohoka bigaragaza bari kumwe, baseka, bishimye kandi bafite amahoro. Ikindi kandi abantu benshi bababonaga nk'abakundana bya nyabyo, batari mu mikino ahubwo mu buzima busanzwe. Aba bombi uko iminsi yagendaga ishira, urukundo rwabo rwarushagaho gukomera. Batangiye kuvuga ku hazaza habo, uko bazabana, uko bazatura ndetse n'ukuntu bazashaka kubaka umuryango wabo. Hari n'igihe byatangiye kuvugwa ko ubukwe bw'aba bombi bushobora kuba bugiye kuba. Ikindi kandi abakunzi babo batangiye gutekereza kuri uwo munsi, umunsi wo kuzababona bose basezeranye ku mugaragaro. Inkuru y'ubukwe bwabo bwatangiye kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Abantu bavugaga bati: "Ese koko bagiye gukora ubukwe?" Ndetse hari n'amakuru avuga ko bari kubitegura gahoro gahoro. Aba bombi kandi iyo babaga bari kumwe bagaragaraga ko bafite inzozi zikomeye z'ahazaza habo. Bamwe mu bafana babo batangiye no gutekereza uko ubukwe bwabo buzaba bumeze, cyane ko abo bombi ari abasitari kandi bakomoka mu miryango ikize. Bamwe bagiye batanga n'ingero z'aho buzabera, uko bazambara n'ukuntu bazitabirwa n'abantu benshi, cyane cyane abasitari ndetse no mu bayobozi. Ariko uko urukundo rwabo rwamamaraga ni nako igitutu cyiyongeraga. Abantu ku mbuga nkoranyambaga bamwe barabashyigikiraga cyane, abandi bagashaka kumenya buri kantu kose ko mu buzima bwabo. Ibi byatumaga rimwe na rimwe bagira ibihe bikomeye. Ikindi kandi twavuga, kuba urukundo rwanyu ruri mu maso y'abantu bose si ibintu biba byoroshye habe na mba. Nubwo bari bafite ibihe byiza cyane, ariko ntibabayeho nta bibazo. Hari igihe hatangiye kuvugwa kutumvikana, intera hagati y'ibihugu, n'akazi gatuma katabona umwanya uhagije wo kubonana. Ibi byose byagiye bigerageza urukundo rwabo. Ku mbuga nkoranyambaga amakuru yaravugwaga menshi cyane, bamwe bakavuga ko batakiri kumwe, abandi bakavuga ko batandukanye. Ukuri kwari kugoye kumenya. Gusa ikigaragara ni uko inkuru yabo yakomeje gukurura abantu benshi cyane kandi ko bari mu rukundo. Ikindi kandi, uretse n'urukundo rwabo, hari n'indi ngaruka ikomeye y'inkuru yagize, cyane cyane kuri France Mpundu ndetse no mu muziki we. France Mpundu, nyuma yo kumenyekana muri iri rushanwa no kuba mu rukundo rugarukwaho cyane na benshi, ubuhanzi bwe bwagize izamuka rikomeye. Uyu kandi yabonye abakunzi bashya mu bihugu byinshi bya Afurika, harimo n'ibivuga Igifaransa, tutirengagije n'abavuga Icyongereza. Indirimbo ze zatangiye kugera kure kurusha mbere. Izina rye ritangira kumvikana hanze y'u Rwanda ku rwego rwagutse. Ikintu cyagaragaye cyane ni uko no mu bitekerezo, ibyo twita comment, ku mbuga nkoranyambaga ze hatangiye kugaragaramo abantu benshi bavuga Igifaransa kurusha mbere. Ibi kandi byerekana ko yageze ku bakunzi bo mu bihugu bitandukanye kuri uyu mugabane wa Afurika, cyane cyane ibivuga Igifaransa. Ku rundi ruhande rwa Mokhtar, nawe yari asanzwe azwi cyane, cyane cyane ko akomoka mu muryango w'abayobozi ndetse w'abakire cyane. Ariko iyi nkuru y'urukundo yamwogeje izina cyane, yabaye umusitari ku rwego rwo hejuru kurushaho, ndetse no mu Rwanda twaramumenye cyane. Uyu kandi yatangiye gukurikiranwa cyane ku mbuga nkoranyambaga, Instagram ndetse n'izindi social media, ndetse ubona ko abamukurikira biyongereye kurusha mbere uko yari ameze. Ikindi cy'ingenzi kuri Mokhtar ni uko ava mu muryango ukomeye muri Niger, nk'uko twabivuze haruguru. Ibi byatumye abantu barushaho kumwitaho no kumufata nk'umuntu ufite igihagararo gikomeye mu muryango ndetse no muri sosiyete. Uretse kuba inkuru yabo yarakunzwe cyane, France Mpundu na Mokhtar banabaye mu rugero ku bandi bantu benshi, cyane cyane urubyiruko. Abantu benshi batangiye kubareberaho mu buryo butandukanye. Bamwe babafataga nk'icyitegererezo cy'urukundo rutarobanura igihugu cyangwa se abasitari. Abandi bakabona ko gukundana bishobora kurenga imipaka ndetse n'indimi. Abandi bagakuramo isomo ryo kwihangana ndetse no gukomeza n'iyo ibintu bitagenda neza. Mu by'ukuri, inkuru yabo yatumye abantu benshi bemera ko urukundo rushobora kubaho hagati y'abantu batandukanye cyane mu muco ndetse n'aho bakomoka. Hari n'abatangiye gutinyuka gukundana n'abantu bo mu bindi bihugu, bavuga ko niba bo byarabashobokeye n'abandi byashoboka. Ibi kandi byatumye inkuru yabo itaba gusa iyabo, ahubwo iba inkuru ifasha abandi gutekereza urukundo mu buryo bushya. Mu by'ukuri, inkuru ya France Mpundu ndetse na Mokhtar ni inkuru igaragaza urugendo rw'urukundo kuva rugitangira kugeza rugeragezwa. Cyane ko abantu benshi batari bazi ko ari urukundo, ahubwo bari bazi ko ari ugutwika mu marushanwa. Iyi nkuru kandi yabo igaragaza ko urukundo rushobora gutangira mu buryo butunguranye, rugakura rukagera kure, ariko nanone rukagira imbogamizi nk'izindi zose. Isomo iyi nkuru idusigiye y'urukundo rwa Mokhtar na France ni uko urukundo rushobora gutangira ahantu hose, even kuri kamera. Ikindi kandi, gukundana biroroshye, ariko kubigumana bisaba imbaraga. Kuba mu maso y'abantu bituma ibintu biba bigoye kurushaho. Ibyo abantu babona kandi si byo byose. Ese ubona bano bombi bazagera ku bukwe koko? Kanda like ndetse utange igitekerezo cyawe muri comment, kandi ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri Legacy Talks. Tuzagaruka vuba n'izindi nkuru zigezweho. Murakoze cyane kubana natwe.